umugabo yaguta ariko Imana ntizaguta. Abana bakunanira humura ntabwo bazapfa, bazasiga izina mu isi. Watinda kubyara ariko humura uzabyara. Watinda mu ndwara ariko humura uzakira. Dufite Imana irindi ijambo. Haleluya, haleluya. Utegereje urubyaro, nukuri kw'Imana uzabyara. Ntabwo uragira nk'iya Sara, ntabwo uragira nk'iya Sara, ntabwo uragira nk'iya Sara. Nawe yabyaye kuri 90, wowe uracyari muri 30 cyangwa 40 ya peni. Uzabyara humura. Abajene b'ubusinzi w'abarozi, uzi kubona umuntu w'imyaka 25 atekereza inzu muri Vision City, warasaze mu mutwe. Cyeka niba ari suzayiguha. Ubwo ngubwo arimo arakizwa, ubu ngubu arashaka kwigiranya nanjye yewe, ngo n'umukozi w'Imana. Munanjye mere nka Pastor Senga, ngana nawe nta nkweto nagiraga, kandi nari umukristo. Ibyo mvuga urabyumvise, ariko uretse Bibiliya nta kindi nari mfite. None urandeba mu gakoti keza nkuzi naho kavuye ati nanjye mere nkawe, warasaze. Dufite abakobwa n'abahungu basaze mu mutwe. Nta utunga ku myaka 25 niba warabiraswe na so sava, ariko niba ari ugukora humura. 40 iracyari imbere yawe, 50 iracyari imbere yawe. Ubaha Imana, kora, iga, uzabigeraho. Murekeraho kwicuruza. Ibyo Mwuka birya abarambije, abarambiwe batashye. Icyo nzi neza nuko ari Imana yisezerano. Icyo nzi neza nuko atazabura guseruka. Icyo nzi turavuga Imana irindi sezerano. Igikomeye si ibintu, igikomeye naho biva. Uranyumva neza? Niba wowe ufite amafaranga uvuga ngo ayangaya yavuye mu mbabazi z'Imana, burya ntasa n'ayandi umuntu yakoze diru agasaba ruswa nubwo yose ari amafaranga asaba. Igikomeye naho tuvana ni mu Mana y'amasezerano, ni mu Mana y'imbabazi. Hari Imana yo kwizera. Urugero TV. Reka turirimba n'indirimbo imwe, niyo mpamvu mwategereje, sibyo? Mwakoze. Yindi kandi magaze nemye, shize ubwoba, nta soni mfite, shize amanga, mpamya ko Yesu agira neza, n'ukuri Yesu agira neza. Dusubire mu gitabo cyo Kuva. Arataka gutaka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana. Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Yesu ni umwana wa Dawidi. Abisirayeli bagiteranye, Yesu arababaza ati, ibya Kristo mubitekereza mute? Ni mwene nde? Baramusubiza bati, ni mwene Dawidi. Arababaza ati, nuko rero niki cyatumye Dawidi yabwirijwe n'Umwuka niki cyatumye Dawidi yabwirijwe n'Umwuka amwita umwami we? Ati Uwiteka yabwiye umwami wanjye ati, icara iburyo bwanjye ugeze aho nzashyira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe. Nuko ubwo Dawidi amwita umwami we, none abasha ate no kuba umwana we? Ntihagira umuntu wabasha kumusubiza ijambo, ndetse uhereye uwo munsi nta muntu watinyutse kongera kugira icyo amubaza. Amen. Tugiye kuganira nk'uko nabivuze, twaganiriye ijambo rivuga ngo Imana, Uwiteka Imana yacu ni Imana y'isezerano. Ariko tugiye kuvuga agace gato ku Mana y'isezerano cyitwa ubudahemuka bwayo. Ubudahemuka bw'Imana mu kurinda no gusohoza isezerano ryayo. Ubwo mbega tugiye kwiga faithfulness, la fidelité, ubudahemuka bw'Imana. Imana ishimwe. Mu Kirundi bavuga ubwizigirwa, muri Bibiliya ijambo Bibiliya yera babyita ubwizerwa bw'Imana. Ariko mu Kinyarwanda cyiza ni ubudahemuka bw'iki? Bw'Imana. Imana yacu ishimwe. Imana yacu ni Imana y'isezerano. Biragoye kubona izina rimwe gusa wakwita Imana, biragoye. Ni nayo mpamvu hahora n'imaka
bamwe bakavuga ati twaje kugarura izina ry'Imana. Burya ni Yehova. Nibyo koko, Yehova ni izina ry'Imana. Biravuga ngo ituma ibintu byose bibaho. Iyo uvuze Yehova ubusa naho uvuze ngo Imana ikomokwaho na byose. Abandi atoya izina rye n'Uwiteka. Nibyo koko, yahozeho mbere na mbere, ariho kandi azahoraho. Ntagira itangiriro, ntagira iherezo. Iyo tuvuze ibihe tuba tuvuze we. Imana ishimwe. Abahanga n'abakoze amateka bajya bagerageza kutwigisha bakavuga ngo meme préhistoire, meme avant préhistoire Imana yari ihari. N'igihe tutari twakamenya kubara, n'igihe izuba ritari ryakabaho, n'igihe igitondo kitari cyagatandukana nijoro. Urabona Bibiliya tubwira ngo izuba ryaremwe ku munsi wa 4 ndetse n'ukwezi. Bibiliya ikavuga ngo ntabwo ibyo ngibyo Imana yabiremeye kugira ngo bitubere umucyo, ngo ahubwo yabiremeye kugira ngo bitubere ibimenyetso tubaraho dushingiyeho ibihe. Niyo mpamvu tuvuga ngo mu kwezi kwa mbere, mu kwezi kwa kabiri, ibyo byabereyeho gusa kutwereka ibihe. Mbere y'uko izuba n'ukwezi bibaho, umucyo n'umwijima, amanywa n'ijoro bitarabaho, iyo yari iriho. Biragoye kuvuga ngo ni yihe rero, irahebuje birenze ubwenge bwacu. Imana ishimwe. Bagiye bayivuga, yagiye yiyereka abakozi bayo. Ndibuka ubwo yiyereka Aburahamu amaze kubona igitambo, aravuga ngo utuma ibintu byose bibaho. Noneho na hano ambereye Imana ibona byose, amwita Jehova Yire. Imana kizabonwa, Imana itanga, Imana itanga nyine. Haleluya. Utuma ibintu byose bibaho aratanga. Izina rye rirahebuje. Ariko muri ayo mazina agira, Imana igira n'izina ryitwa ngo ni Imana y'isezerano. Amen. Ni Imana y'iki? Nshuti yanjye, Imana ihimbazwe ko Imana yacu ari Imana y'isezerano. Byakatugoye kuyikurikirana, byatugora kuyizera. Ubukristo, burya umukristo utaramenya, turaza kubiganira, utaramenya yuko Imana ari y'isezerano ashobora gushidikanya. Ashobora kugira gute? Gushidikanya. Ku bantu babi Burayi cyane cyane mu bihugu byatembere nk'Iburayi cyane cyane, ugerayo ukababara cyane. Abantu bazi ko twarindagiye. Abantu barakure bakabona wararindagiye, ndetse rimwe na rimwe kuba umukristo bakabifatanya bakabyitiranya nuko turi Abanyafrika. Mbega bakavuga ngo bari abantu baracyari inyuma mu majyambere. Buriya ni inzara ibakoresha biriya. Bazi ko ibintu twiringira ari amafuti, ni ibitekerezo, ni filozofi y'Abisiraheli, ni amateka yabo. Abandi bakavuga ngo Abaroma babikoresheje kugira ngo bategeke isi. Ni uburetwa. Bavandimwe, ntabwo ari ibyo ngibyo. Dufite Imana y'amasezerano, dufite Imana yaremye ibintu byose, dufite Imana rurema, dufite Imana yaduhamagaye. Kandi ibyacu ntabwo ari aha bicira, ibyacu ntabwo ari aha birangirira. Ubukristo iyo ugiye ukabufatanya n'ibintu, ubukristo iyo ugiye ukabufatanya no kugira umugabo, no kugira umugore, no kugira akazi, no kwiga, navuga ngo ikisi, no kugira ibyo abantu bagira, nagira ngo mbanze mbibutse, Imana irabitanga. Ntacyo dufite itaduhaye. Imana itanga abagore, Imana itanga abagabo, Imana itanga amafaranga, Imana itanga promotion, Imana itanga amashuri, Imana itanga icyubahiro. N'abandi batayishima ntacyo bafite batahawe nacyo nayo nako. Ariko ubukristo burenze ibyo, kuko mu by'ukuri ubifite agera kibaza ngo naba nkeneye iki ku Mana. Turi kujyana nkuko navuze, ugera muri biriya bihugu by'Iburayi bakakubwira ngo mutwereke aho Imana tuyikeneye. Imana tuyikeneye hese. Urabona baba barubatse systeme z'ubuzima aho bakubwira ngo niyo utaba ufite amafaranga hari uburyo wayabona. Basa n'ababonye ubuzima ku buryo bibwira ko badakeneye Imana. Dukeneye Imana kuko ari isezerano birenze ubu buzima turimo. Nyaravuga ati hari umuntu yabona ashaje akavuga ati umfa gutese kandi ariko nari nyabonye. Ni hahandi niyo mpamvu Yesu umuntu arama igihe gito cyuzuye umuruho yarangiza akagenda. Ariko Imana nanone ihimbazwe yuko muri Kristo Yesu ubu buzima ari umwitozo gusa, tuzazuka. Imana ishimwe cyane. Imana ihimbazwe ko yadusezeranije ikintu si cyayinaniye. Hari wambwiye ngo muri Amerika, ubyo n'ukuri, basigaye abakire batanga amafaranga bakavuga ngo nimpfa ntimuzanshyingure, muzambike neza. Ahari siyansi izageraho ibona igisubizo cyo kongera kugarura abantu mu buzima. Urumva bakeneye ubuzima, ntibazi uburyo tububona, yuko muri Kristo Yesu harimo isezerano ryo kuzuka. Haleluya.
abo tutari kumwe rero, Imana yacu ni Imana y'isezerano. Imana y'iki? Isezerano. Ihimbazwe ko abapfuye bazazuka. Ihimbazwe kuduha ibyiringiro birenga ubu buzima. Ihimbazwe yuko ibyacu atarahabicira. Ihimbazwe yuko mu myaka 80 twaramye tuzaguherekeza tutarira, n'ukwiza 49 ntago tuzaba turira. Reka da tuvuga ngo araruhutse. Urumva Imana yamuhaye kurama 90 gusa iyi ngiyi. Kandi Mose yaravuze ngo twebwe ngo yaragabanijwe ngo iba 70 nitugira intege zaba 80. Uzi impamvu umuntu abatangiye gusubira inyuma, ubuzima buba butangiye kumucika mu mutwe, yibagirwa, atangiye gususumira, bigenda bimera kwa kundi. Ariko Imana ishimwe yuko tuzazuka tukabaho ubuzima. Mu by'ukuri ubukristo butakaje iyo point, ubukristo butakaje icyo kitangira ikuguze. Aravuga ngo Imana izababera so. Niyo mpamvu isengesho rye iravuga ngo nimusenga mujye mubanza muvuge ngo Data wa twese uri mu ijuru. Ubundi abiseri bajyaga bavuga ko Imana ari se, nayo yarabivuze mu Kuva 4:22 ngo ugende ubabwire ngo Farawo we rekura ubwoko bwanjye kuko Israel ari umwana wanjye w'imfura. Yego, ariko bo babivugaga mu cyitiriro. Yesu aje aravuga ngo ya Imana si cyitiriro, si izina ryo kubaho. Imana ni so bwite. Niyo mpamvu rya jambo batubwiye ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Turi abana b'Imana bwite. Uranyumva neza? Bwite. Ufashe mu mwuka wanjye aho navutse ubwa kabiri, muje ADN na data. Imana ni data bwite. ADN y'Imana ni iyi: ibyarite ibyaza imbuto itabora yitwa ijambo ry'Imana. Kuko haleluya, Yesu bundi ni umwana w'Imana gute? Bibiliya tubwira ngo nuko ari ijambo w'Imana. Kandi ijambo w'Imana uwo twamuvuga ngo iki? Niwe kamere y'Imana, asatese niwe shusho y'Imana itaboneka. Uwo nguwo rero niwe watuzaye. Nuko Yesu ari umwana w'Imana, natwe turi abana b'Imana. Igituma abantu batabimenye, baturebera muri uyu mubiri, twambaye amakoti nkabo, tuvuga nkabo, turasonza nkabo. Inyamara uyu ni umwambaro uhisha abo twagizweho. Uyu mubiri ni umwambaro uhisha abo twagizweho. Turabaki? Turi abana b'Imana. Yohana yaravuze ngo bavandimwe turi abana b'Imana, kandi niko turi. Gusa ingorane ni imwe, nuko uko tuzasa kutarerekanwa, ariko Kristo Yesu niyerekanwa tuzasa nawe. Hanyuma arakomeza ngo noneho abafite ibyo byiringiro dore umurimo bakora biboneza nk'uko uwo nguwo waboneye, bategereje kuzamubona. Turi abana b'iki? Yarabitangiye amaraso, yarinze apfa. Njya musaba ngo nzabe nkawe. Nibigeraho bibakwa Yesu niwe mugabo wenyine udahemuka bw'Imana. Naratangaye mu minsi nari ndi hano mu minsi ishize, kwa kundi ubyuka kare, bitotsi byashize, ugatangira gutekereza ku Mana, ibyanditswe bikabira mu mutima, wibuka Imana, uri musenga. Iri jambo nibwo ryaje nongera kwibuka ko Imana ari Imana nziza. Ni Imana nziza, Imana irinda isezerano. Imana irinda iki? Turaza kwifashisha abantu babiri gusa, Dawidi ndetse na Aburahamu, uburyo Imana yababereye yo kwizerwa ikarinda isezerano. Aho natangariye Imana, cyatumye mvuga ko Imana ari nziza, ni uburyo irinda isezerano ikaririnda uwo barigiranye kandi adahari. Uwo barigiranye adahari. Murabizi neza mu makimbirane aba mu ngo zacu, mu makimbirane aba mu muryango, nuko usanga abantu bapfa ibyo bataruhiye ababyeyi babo basize, bakananirwa kuba bizerwa ngo babigabane mu buryo bwiza. Ugasanga baravuga ngo mukuru wacu yaraturiye, ngo data wacu yaraturiye, ngo kandi data yari yaramusigiye ibintu. Biratugora twebwe ko twaba bizerwa ngo turinde isezerano abo twarigiranye nabo badahari ngo babitwishyuze. Namwe murabizi neza biragoye. Ubu twapima ubudahemuka, hagize umuntu ugusigira imari akavuga ngo nimara gupfa iyi mari yanjye uzayikoreshe gutya, uyikoreshe ku bana banjye. None se aramutse apfuye ntahari nyine? Burya mu by'ukuri ababigusigiye kubera ko agufitiye icyizere mu bwizerwa bwawe. Niho Imana navuga ngo wa muntu abashingiye agusigiye imari ye ngo uzayisigire, uzayikoreshe neza utunga abana be. Ariko biratugora twebwe. Ariko Imana ni Imana y'isezerano, ni Imana yo kwizera, irinda ijambo ryayo, ntawe itinya, ntawe igira ngo ushimwe, ikavuga ngo ngewe nzarinda ijambo ryanjye neza. Imana yasezeranye na Aburahamu,
iramubwira ngo nzaguha iki gihugu. Ni inkuru dusoma uhere ku murongo wa mbere ukageza ku murongo wa 4. Isezeranya Aburahamu ati nzaguha igihugu, nzaguha umugisha, imusezeranya imigisha 7. Hanyuma nanone irongera iragaruka mu bice 22 umurongo wa 18, iramubwira ngo Aburahamu nzaguha umugisha, ngo n'ikimenyimenyi mu rubyaro rwawe. Yavugaga umuntu umwe, niko Bibiliya ivuga, ngo mu rubyaro nk'uvuga umuntu umwe. Mu cyongereza bavuga a seed, imbuto izakomoka mu rubyaro rwawe, ngo nima amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha. Urabyumva neza? Amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri iyo mbuto yawe, ku buryo izina ryawe rizahora rivugwa. Aburahamu arapfa, yego.